mu by'ukuri zi FDLR ziri muri Congo zikaba ziri kwica, ndetse n'ibihugu nabyo bikaba byarahagaze, kandi tukaba tubizi ko bifatanyije n'izi FDLR 100%. Why not Rwanda rwo rutahaguruka ngo narwo rugiye kurwana? Icyo ni ikibazo. Ese ni ukubera iki nabonye abantu bari kwidoga cyangwa se bari kutayanjwa bavuga ngo u Rwanda ngo rwasakuje ngo iki ngo rurashaka gutabara ngo abatutsi muri Congo? Ubwo u Rwanda rugiyeyo rwaba rushyomye cyangwa se rwaba rugize rwaba rugiye mu bintu bitarureba, cyangwa ahubwo birarureba 100%? Ni ikibazo narimbarije. Nta nubwo ari ukuvuga ni 50% cyangwa 50%. Sitori gato ya Rubahita. Rubahita wa mute na mike yawe. Yes. Nta nubwo ari na 50% cyangwa kangahe ku ijana. Ahubwo ikibazo ni icy'u Rwanda 100%. Nubwo natwe turi kuhababarira twebwe dutuye hari, ariko bari kuza baviza igihugu cy'u Rwanda. None bagiyeyo baba bashyomye. Ni ikibazo narimbajije kugira ngo twese tukidebateho. Ibi bigarasha reka mbyite bigarasha bijya hirya no hino bigafungura amaspace, navuga ibyo muri Congo, navuga ibi by'ibinyarwanda bya Nahimana n'ibindi nk'ibyo ngibyo by'ibijenosidere n'ubundi biza bikavuga ko u Rwanda rutagomba kujya hari. Ese ari ntibyaba byibeshya? Murakoze. Nakomeza reka wenda ntangire okay, thank you. Icya mbere nuko u Rwanda uburyo ruhagaze, nubwo ntari umuvugizi wa runtu ntari no mu nzego za leta, ariko uburyo ruhagaze icya mbere bariyizeye, bizeye ko nta muntu ushobora kuva harangwa z'abahungabanyiza umutekano n'uwaza mugani nk'uko umuyobozi w'igihugu yavuze ntago yasubirayo. So ntago FDLR ntago ari ntabwo ari abantu leta yafata ingufu zose z'igihugu ngo izerekeze harangwe kurwana. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, u Rwanda ruramutse rwambutse muri Congo, igihugu gifite ubusugire bwacyo butavogerwa, ntabwo ari gupfa kugenda ngo kubera ko ufite umwanzi hariya ngo upfe kwambuka ngo ugiye kurwana. Ariko ukiri aho ngaho nuvuga gutyo ngo ubusugire, si rimwe si kabiri FDLR zageze gahungabanya umutekano w'abanyarwanda. Ariko FDLR ntabwo bambutse mu izina rya leta ya Congo, keretse ari Congo yambutse, ari igihugu cya Congo nka Congo leta umuyobozi wa Congo nangwa se perezida wa Congo akavuga ati turatatse tugiye mu Rwanda. Icyo ni naho FDLR bo baza nk'amabandi, nubwo nyine leta ibasapotinga, ariko ntabwo bazavuga ngo batumwe na leta, baza nk'amabanda ari aho nyine nk'abicanyi bari aho, ariko ntabwo baza nka leta. Icyo ukwiriye kukimenya. So rero uko bahangwanya umutekano kose ariko baje ari nk'amabandi, baraswa nk'amabandi, ntabwo baraswa nka leta. Ariko amabandi yabo bakurikiye ayo mabandi, cyaba ari ikibazo? Hari aho badashobora kurenga. Sinepa, reka nkunganireho gatoya niba ubyemera. Nta kibazo. Ndagira ngo ntuza sireti u Rwanda FDLR nibyo ni sireti ku Rwanda, ariko burya igihugu ntabwo gipfa guhaguruka mu gitondo ngo kivuge ngo kigiye gushoza intambara ku kindi gihugu. Biba bigomba kugira prosesi bicamo kugira ngo icyo kintu kibeho. Nanone haba hagomba no gukurikizwa diplomasi mpuzamahanga. Ntabwo kuba u Rwanda rwajya muri Congo byo ni ibintu biri obvious kubera ko byaranabaye, ahubwo biterwa n'uburyo igihugu kiri kubona iyo threat. Sinepa, ndagira ngo nkwibutse muri 1996 ba overthrowinga Mobutu, burya ntabwo ikibazo ari uko ntabwo Congo yari yateye u Rwanda, ntabwo Congo nk'igihugu, ntabwo Congo yigeze ijya hariya ngo idekarare intambara ku Rwanda, ahubwo u Rwanda rwagiyeyo kubera ko
FDLR zari zimaze guhungirayo zarongeye zirikusanya zirongera ziragaruka nanone ziza gutera igihugu Rwanda rwamagana Kongo rwababwira bati nimugende mukura aba bantu ku mipaka niba ari impunzi mubambura ibirwanisho mugende mubatuze kure hanyuma babi impunzi ariko bareke muturinde ko baza kudutobera bareke kuza kwangiza umutekano w'igihugu Kongo irabyanga cyo giye byabaye ngombwa yuko Rwanda rujyayo kandi rwarabikoze rucyura impunzi abari impunzi abaturage basiviri rurabazana hanyuma na FDLR ziraraswa cyo giye na Mubutu avaho ava ku butegetsi ibyo byarakozwe ahubwo biterwa ni revoki bigeze ku kiye cyiciro ku buryo noneho u Rwanda rushobora kuvuga ngo enough is enough for now we are coming ni ukuvuga ngo ubu ngubu turaje biterwa naho bigeze ariko kuba u Rwanda rwajyayo byo birashoboka kuko niba inyeshyamba niba nterwa n'inyeshyamba ukabuzishigikiye ubwabyo ubwo biba bigaragaza ko untera icyo ngicyo ni kigaragaza ko untera u Rwanda rero rubisatse rwajyayo ariko nanone ni ibintu bigomba u Rwanda rugomba kububanza kwigaho ntabwo ari ibintu igihugu gihubukira ngo kibyuke kigende kijye kurasa ikindi gihugu General yes ubu ngubu tuvuge ko urwego FDL ririho ni urwego rw'uko u Rwanda rushobora kwambuka rukajya rukayikurikira No nibyo nasobanuraga biterwa n'igihugu uburyo kibonamo iyo silete icyo kibazo kimeze gite giteye gite ubu ngubu Rwanda rwo rushobora kurinda imipaka yarwo ukavuga ati dushirizeho barriers nimurenga uyu murongo runaka nibwo tuzakora iki tushobora ku advancing tubasanga iyo bari ariko mu gihe uyu murongo utararengwa turabaduhagarariye ahanga ngira ngo ubu ngubu niyo revo u Rwanda ruriho u Rwanda ruri kukurinda umutekano warwo imbere mu gihugu kuko ntabwo u Rwanda rwo kuvuga ngo rwajyayo rwose rwajya bibaye ngombwa ahubwo nuko hari umurongo utukura ubutararengwa urakoze ubwo noneho byumvikane ko igihe n'ubushake cyangwa se nta waruhagarara imbere rushatse kujya nk'uko nabo babivuga ntawabahagarara imbere bagiye bakurikiye umwanzi wabo mu gihe babona ko ari ngombwa icyo cyo 100% yego tucyumvikaneho nubwo bya bigarasha ndabize biri hano hasi bigenda byihara bivuga ngo no gutengwa bajya mu gihugu cyabo bakavogera igihugu cyabo bakibagirwa ko izi FDLR ari abanzi b'igihugu cy'u Rwanda bakibagirwa ko ari bo bantu ba mbere baba bumva bajya guhungabanya umutekano w'u Rwanda yemwe bagakoresha bamwe mu bakongomani biwacu turabazi bamwe nimugera imurenge harabitwa ba P5 baragiye bafatanya ndetse n'abanyamurenge bamwe na bamwe bitwa batawimbi abo ngabo ba mibunda barahanga barabize nubwo batemera batabyemera nabo bita bajirise murumba abo bose turabazi baseninga bose turabazi ni interahamwe zavuye mu Rwanda abo bose bagiye baza turi bakuru kandi turabazi so rero nkavuga ngo rero igihe nikigera be kujya iryo jambo rwose nibashake bajye bariretira nuko igihe kiba kitari cyagera ariko bashaka bakwigira iriya kwishakira umwanzi wabo bakamuhasha cyangwa se bakamukuraho ahubwo twebwe twakomeza n'ibyacu twirwanaho naho ubundi FDLR ntabwo ariyo yo kuba hariya ngo u Rwanda rureke kuyisangayo cyangwa se ruje kuyirasa nicyo nagiraga ngo tuvugeho nanone tuze kukigira clear nizere ko nta muntu uzongera kuvuga gufunga iyo space cyangwa se avuga ngo abanyarwanda bavogera Kongo no ntago bishoboka rwose niba banabihakana nuko igihe kitari cyagera ariko niba bishaka bazajyayo hanyuma minister wazamutse ushobora kuba uri bizahari ko ntabwo wigeze uvuga ariko wazamuka ukavuga ikibazo ahubwo mvuga twongere tugaruke kuri iyi topic ni ikibazo ndi bubaze mwese muri rusange twakomeje kuvuga ko izi FDLR mu by'ukuri nayo ubwayo isa naho hari ibihugu byayivuyemo ariyo Tanzania ndetse na n'u Burundi
Burundi bukaba buri muri Congo bitewe na ya ideoloji mbi ya genocide bifitiye mu giti cyabo ku giti cyabo. Ariko nituza tukareba akenshi akenshi aba ba genocidere ntibavuga rumwe cyangwa se muribuka ko indege Habyarimana ihanuka abenshi kubera ko ubwicanyi bwababase ku giti cyabo bustiri bakomeza bakayiroha cyangwa se bagashyiraho iyo infraction ku bantu babatutse. Murabizi ko yapfanye na president Habyamira niba ntaryamira niba rinde wa u Burundi. Ese hari icyo kintu nacyo cyaba gifitanye isano nuko kwangwa ni leta mbi y'abarundi bakatwanga ijana ku ijana ni nacyo cyaba kirimo kugeza aho noneho bambuka hariya bagakomeza bavuga ngo bagiye kurwana leta y'u Rwanda. Icyo kintu nacyo cyaba kirimo sinzi niba nacyo mwakivugaho hanyuma noneho tukumva nacyo nako kantu nako kaba karimo niba perezida wabo yarapfuye agapfana na n'inkoramaraso Habyarimana bose bapfana kandi bagapfira rimwe bagapfira mu Rwanda ako kantu kaba karimo ni ikibazo. Murakoze. Keretse ari bya bindi n'ubundi bakomezaga n'ubundi bakora ndibuka ndagira ngo mabwire ko hari igihe sinzi umuperezida wo mu Burundi wapfuye amaze gupfa abatutsi mu Rwanda baritwa ngo bari bazizwa perezida w'u Burundi wapfuye ngo reka bamusasire ngo abatutsi bo mu Rwanda ngo kuko yishwe n'abatutsi. Ukibaza uko umuntu w'umuyobozi mu kindi gihugu apfa hakitwa abaturage b'ikindi gihugu ugiye kureba ni ingengabitekerezo niyo ngengabitekerezo yakomeje kuba kuze kuzunguruka muri biriya bihugu ugasanga ikintu kibaye hamwe bakitiriye ubwoko runaka ibindi bakabyita. Rero ni nkuko wavuga mwibaza ngo mbese ngo FDLR ngo ziri muri Congo FDLR isaho zitari ni he no mu Burundi ziruzuye rumva naho ngaho no muri za Tanzania ziri aho zitari ni he muri mu Burundi hari FDLR ziri mu buyobozi deja zagiye mu buyobozi hari n'izindi zagiye y'ubungubu zagiye zijyayo muri bihe bagiye ngo bashize ku mipaka y'u Rwanda n'u Burundi FDLR ziriyo FDLR ntaho zitari naye byo kuvuga mbese kuba u Burundi bwifatanya n'abajenosideri ngo mbese byaba wenda ari impamvu yo kuba ntaryamira yaraguye mu Rwanda ibyo ngibyo ntabwo nibaza ko hari aho byaba bihuriye kuko hari n'abarundi bakoze jenoside mu Rwanda na n'ubu Rwanda rwashyiriyeho inyandiko kugira ngo batabwe muri yombi bafatwe bahanwe ariko ntabwo byigeze bikorwa kandi abo ngabo bari mu buyobozi. None se wibwira ko bakwishiba hari ikindi bakora uretse kwifatanya na FDLR kuko bose ni bamwe basangiye ideoloji basangiye ubwicanyi basangiye urwango ntabwo wabatandukanya ute kandi barakoze bimwe. Niba hari umuntu wabaye mu Rwanda 94 wakoze jenoside mu Rwanda ubu ngubu akaba ari ku butegetsi mu Burundi yagera mu Burundi akabafatanya na FDLR none se urumva yakwanga FDLR ate kandi barakoranye barakoze jenoside hamwe barakoze bimwe basangiye bimwe basangiye ideoloji bakwitandukanya bate. Ni ukuvuga ngo ikibazo kiri mu Burundi ni uko usanga mu Burundi abari mu buyobozi bafite aho bahurira n'ubundi na jenoside yabaye mu Rwanda cyangwa ugasanga abatarabikoze barashyizwemo iyo ideoloji n'abandi bakorana na zira za FDLR zakoranye na nkuru nziza ntabwo FDLR arega zibaye mu Burundi ubu ngubu ntayitagire n'abajya babyibeshya ngo FDLR ngo u Burundi bwifatanyije na FDLR ubu ngubu ku Rwanda yishimiye FDLR zakoranye na nkuru nziza uriya wapfuye wasimbuwe na Ndayishimiye barakoranye no kuvuga ngo bafitanye umubano urambye w'igihe kirekire rumva babyaranye muri za batisimu ntabwo ubu ngubu rero ari bwo bakora iki barekana kuko basangiye ideoloji yo kwanga ubwoko tutsi ni nayo mpamvu Burundi bwagiye hari bagiye hariya muri Congo bagiye gukora iki muri Noro Kivu bagiye gukora iki bari bagiye kurwana ushatse kuvuga ngo ni iyihe mpamvu bagiye kurwana hari ni iyi
Uburundi buyoboye IAC nibwo bwari buyoboye IAC hagenda contingent nka IAC boherezayo n'abandi baca ku ruhande boherezayo n'abandi kandi bakamubaza ati ariko twumvise ko fitting zindi ngabo zagiye mu bundi buryo ari akereka reka ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho ariko nyuma biza kumenyekana rero ni umubano w'igihe kirekire aba ubutegetsi bw'u Burundi bwagiye bugirana na FDLR no kuba mu Burundi ubwabo mu Barundi ubwabo harimo abakoze genocide mu Rwanda kandi bakaba bari ku butegetsi bw'u Burundi ubu ngubu rero ntabwo umubano wenda kuvaho nta nubwo iyo ngengabitekerezo benda kuyireka ketse ubaye ushobora guhindura ubutegetsi buriho mu Burundi nibwo wenda ibyo ngibyo byashoboka naho FDLR ntaho zitari FDLR ziri muri Kongo ziri mu Burundi mu Burundi ziri ku butegetsi muri Kongo nizo nibo ba GP barenda perezida Tshisekedi nibo bari ku ntebe nibo bakora byose bavuna umuheha bakiyongeza undi ushobora gusanga reka nkubwire ushobora gusanga nka chef de cité cyangwa se administrateur afitanye ni afite ubwo bujenosidere cyangwa se ari umujenosidere mu Rwanda ariko yaba yarageze muri Kongo akihinduranye mbese ugiye ukareba usanga baragiye bagera hariya bakihinduranya bagahindura amazina cyane hari n'abavugaga ngo uwo bita Shiku abamuzi imbere bamwitaga ngo Siku bwabo urumva ngo yitwaga Siku bwabo ariko akiyita Shiku ni benshi cyane n'abandi bagiye bita ibyo bizina icyo nshaka kubwira abantu icyo nshaka ko abantu bari hano bamenya nuko no kugira ngo no kurandura FDLR muri Kongo bizagorana kimwe no mu Burundi urasa umunye ubu ngubi interahamwe zose n'aba FDLR bari hariya muri Kongo bagezeyo bahindura amazina yabo barayagoreka bahindura amazina bamaze guhindura amazina bari integra bagura amasambu baragenda barubaka baba nk'abaturage bakajya gukora ibikorwa byabo byo kwica ninjoro hanyuma bagataha mu mazu yabo bagiye mu buyobozi bwo muri Kongo basigaye bavuga iringara ashobora kuvuga ntumenye ko ari umunyarwanda cyangwa ko ari nahahuriye n'u Rwanda avuga iringara avuga igiswahire bavuga ikiruba ni ibintu bizagorana kugira ngo bashobore kurandura FDLR muri Kongo no mu Burundi FDLR zivuga ikirundi ntabwo wamenya ngo uyu nguyu n'umunyarwanda cyangwa se n'umurundi ni ibintu rero bikomeye gusa ibyo ngibyo birazwi kandi namwe mugomba kubimenya ko FDLR ziri muri Kongo zirayoboye ziri mu nzego zose za leta zigize igihugu no kugira ngo abatutsi bakenshi bishwa rega nuko baba baturanye nabo babazi bavuga izo FDLR zibazi zivuga ati hariya ni kwa kana kuri hano umututsi hariya ni kwa kana kari hano umututsi kandi ugasanga bakorana n'abandi byagiye bakigisha iyo ngengabitekerezo basanze muri Kongo bakabigisha bakabifata ugasanga bakorana nabo naho ubundi ntabwo bizoroha uyu munsi narebaga ikiganiro Mutesi Scovia yakoreye hariya apo abaza umwe mu nteramwe ba FDLR aramubaza ati se wowe wafashwe ute wisanze mu maboko ye mu Ventrute ati twari turi mu nama ati njye bankuye mu nama wari mu nama se nk'iki ngo nk'umunyekongo none se uri umunyekongo atoya ndi umunyarwanda umunyekongo none umunyarwanda mu nama z'abanyekongo gute ati njye nari nagiye mu nama irubaya nari mu nama ariko uri umunyarwanda ate ibyo ngibyo murabyumva ni ukuvuga ngo aba baragiye bigira abandi nk'abaturage haba ninjoro bagafata imbunda ku manywa bakaba abaturage ukayoberwa kuvangura umuturage na FDLR nibyo bintu biri hari ngira ngo na M23 ahantu imaze gufata bagomba gukora gucheking bagakora neza bagashakisha neza bagakuramo zira FDLR zirimo kuko hari n'igihe usanga nanone ubu ngubu ukumva ngo bashimusa umuntu FDLR zashimusa umuntu kandi ari muri eneo za M23 nabyo biracyaba kuko hari mwene data nzi bashimuse kandi ashimutirwa hariya za Masisi kandi muri eneo za M23 nuko uvuga n'ubundi FDLR ziracyarimo zigira abaturage ariko zirahari nicyo kibazo rero nk'icyo ngicyo cyo mu Burundi FDLR ni FDLR zirimo ziri mu buyobozi bw'u Burundi
zirimo ubuyobozi bwa Kongo, no kuvuga guhuza ikibazo cya cyuri ya perezida w'u Burundi wapfiriye mu ndege ya Habyarimana, ukavuga ati ese niho urwango rushobora kuba ruturuka? Ntabwo ibyo ngibyo bihuye, ahubwo nuko usanga bahuje ideoloji n'ubundi bitewe n'ibyo bakoze muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda, nuko bari basanzwe nanone kandi bamiranye n'ubundi. Kuko nakubwiye nababwiye ko perezida w'u Burundi yarapfaga bakica abatutsi mu Rwanda, urumva? Rero ni ideoloji y'igihe kirekire irambye, ntaho bihuriye n'ibyo ngibyo. Kandi ubaye ufite abaye ari umuntu ufite ubwenge, nta n'ukuntu wakagombye guhuza kugirira urwango ubwoko bw'abatutsi ngo ni ukubera ko perezida yahanutse mu ndege. Kubera none se abo bantu urabahuza ute, bahuriye he n'iyo ndege? Ni ibintu bitumvikana. Ariko hari ibigarasha bigenda bibihuza, birahari bigenda bihuza iby'iyo ndege. Turabizi ko mu by'ukuri genocide nk'uko twamaze bamwe yego twa turi muri Congo, ariko iyo tukurikiranye amateka uburyo yabaye yari yarateguwe kuva mbere, barayiteguye. Ntabwo iriya ndege ariyo yayiteye, ariko abenshi bavuga ko iriya genocide ngo yatewe n'iyo ndege. No, ntabwo ari icyo ngicyo. Rero hari intekerezo anariyo mpamvu narinzanye icyo kintu cyantaryamira, akaba ariyo mpamvu ibyo aribyo byose nacyo baba bakigenderaho bitewe niyo fragilité irimo hagati yabo, hagati kutumva neza cyangwa se bashaka kumvikanisha icyo kibazo ku giti cyabo. Ntekereza ko ari icyo ngicyo nashatse kuvuga. Oya, ibyo ngibyo ntaho bihuriye. None se indege ihanuka, ibyo ngibyo ni kwa kundi umuntu bashatse urwitwazo kugira ngo babigire urwitwazo. Ariko none bisaba kubibwira umuntu winjije. Kubera ko umuntu ufite ubwenge wese yatekereza niba indege ya perezida ihanutse, umuturage wiragiriraga kinyamakara wari uragiye utazi n'ibya politike, uwo nguwo yagiye kwicwa azira iki? Atazi na politike ibyo ari byo. Uruhinja rwari mu nda ya nyina n'indi wari wamushyizemo, iyo ndege n'indi wari wayimushyizemo ubundi bwa mbere yagira ngo abatutsi bayisame. Yes, cyangwa se nyine uruhinja rwari mu nda ya nyina, basatuye nyina, babaze nyina bagakuramo uruhinja. Urwo ruhinja rwari ruhuriye he n'indege ya Habyarimana? Ni ibintu bisaba ubwenge, uretse igicucu kigoryi gishobora kubyumva. Nta muntu muzima ufite ubwenge buzima ushobora kumva ibyo bintu, cyangwa ushobora kumvisha ibyo bintu. Indege y'umukuru w'igihugu ngo yahanutse, ngo none ngo hagiye kwicwa abaturage bose ngo bapfe ngo bari kuzira indege, bari kubera iki hatakozwe investigasiyo ngo barebe iyo ndege yahanuwe nande mbere yo kujya kwica inzirakarengane umuntu wihingira, umuhinzi, umushumba uri hehe, umusaza n'umukecuru bari hehe, iyo ndege bari bahuriye he n'indege? Ibyo ngibyo wabihuza ute? Ibyo ngibyo rero ni urwitwazo. Genocide yarateguwe, itegurwa imyaka. None se muri 59 Buretse Bosco, muri 59 hari hahanutse iyihe ndege? Kabatutsi bishwe bagatwikirwa, bakangazwa, bakajya kuba impunzi hanze, hari haguye iyihe ndege? 6-2 hari haguye iyihe ndege? 7-3 hari haguye iyihe ndege? Muri 90 ho wenda bavuga ngo nabwo abatutsi barishwe. Ibyo ngibyo babihuza n'uko ngo FPR ngo RPA ngo yari yateye. Ariko ni ibintu ariko ni